ariko ntago nzibagirwa papa wabana amagambo yambwiye tukimara kubana ko hari ibintu n'ukuri ntabasha kwihanganira iyo mvuze ubuzima bwanjye n'umugabo wanjye azamo kuko nawe uwamubaza ubwe nanjye mpitanzamo yego hanyuma tujye tuvuga ibintu dushaka kubaka nitukavuga ibintu kugira ngo twambike abantu busa cyangwa kugira ngo tubabaze imitima y'abantu cyangwa tumene amabanga tugeze ku mabanga tworosa aho agatenge tukabika ubundi tukavuga ibintu bishobora gufasha abantu muri societe ubuzima bwanjye nawe kuko ikintu bita umugabo nafashe ikitwa umugabo ahava akagera naho yaba agendana bibiliya zinga naho yaba afite imisara birindwi ku ikote naho yaba avuga mu ndimi zingana gute ikintu kitwa umugabo n'umusore arambwira ngo iyo gumu uri umusilamu sinari kugushobora erega baba babizi nari kugura litiro eshanu nyene nawe urabyumva z'ubuto ntabwo nari kujya kubaza Imana ngo mbigenze gute nari kumukaranga kanjidura nanjye tukajya tujidurana ariko Yesu haleluya Yesu ari ukuntu afata amaboko akakubohera inyuma ukajya ukata aho ashaka uje mwese abadukurikiye tubahaye ikaze muri iki kiganiro turi kumwe n'umubyeyi mwiza cyane muri kumubona imbere yanyu n'umubyeyi usobanutse ukunda Imana njyewe nashimishijwe n'ukuntu akunda Imana hari abantu rero bamukunda ndabazi njya mbabona mu biganiro akora ariko mbere yuko nkomeza kubabwira ibye reka bibwire nitwa Mukesha Imana Emerita nzwi ku izina rya Mama Charlene ndu mu mama abana batanu ndu umuvuga butumwa nkaba n'umukristo muri ADEPR mu Nyakabanda niho nsengera yego yego ndabona ukiye cyane ufite n'umusatsi mwiza abantu bakunda njya mbibona barabikunda cyane nko kubera Imana amina hari abantu rero bagukunda ndabizi bo mu Burundi yego abarundi turakundana cyane nanjye ndabakunda abarundi ndabakunda cyane yambi ndabahobeye hari nigeze njya no kuhigisha ndabibona nabantu banyigishije kwikunda mu rundi ruhande nigeze njya kwigisha i Burundi nahagiye mba ndi mu bihe byo kubabara kwigisha ijambo ry'Imana yego nahigishije iminsi irindwi nongeye nigisha igiterane cy'abagore iminsi itatu covid yatangiye navuyeyo nimba hari kwa gatanu ku cyumweru gitangira muri icyo cyumweru nari mvuyeyo hanyuma rero bamfashe neza sinarinzi ko bira bintu bibaho ku isi namaraga kwigisha bagahita banjyana muri sauna nava muri sauna bakanjyana muri massage navayo bahita banjyana ku mucanga ariko uri kubivuga cyane nk'aho ari ubwa mbere wari ubibonye ariko uranshekeje nibwo bwa mbere nari mbibonye niho nabiboneye ufite imyaka ingahe icyo gihe mbese ibaze mbere ya covid habura ukwezi ngo covid ibo nta buhano nari bwaje noneho banjyana hehe ku mucanga kumbe ubaye umusirimu vuba ni vuba da none ni kera ni vuba dore urumva maze ndagenda ndarya inkoko bakajya bansohokana kuva uwo munsi mpita mbona ko Imana ifite abantu benshi kandi beza yego ntago rero nshobora kuzabyibagirwa byiza cyane Mama Charlene rero turakwishimiye cyane muri uyu mwanya ndetse n'abagukurikiye barabyishimiye yego ariko nagira ngo udusangize ubuzima bwawe kuva kera ukiri muto kandi binafasha abantu kugira ngo bagire n'inyigisho bakuramo yego kuko hari ikintu uvuzeho cyo kwigira cyo kwihesha agaciro cyo kumva ko nta wundi ugomba kureba hari wowe ubwawe kugira intumbero ukumva ushaka kuzazigeraho kandi mu mbaraga zawe ariko byumvikana ufashijwe n'Imana ngaho gira icyo tubwira ku buzima bwawe muri make n'icyagiye kigufasha kugira ngo ubu ngubu tube tukubona uri umuntu ukeye wizihiwe gusa nawe kuganira nawe biraryoshye bishobora gutuma umuntu agira amagambo meza menshi yo gusubiza njyewe rero mu bintu byamfashije nafashijwe nuko mu mivukire yanjye no mu mikurire yanjye navutse nkura menya ubwenge nisanga mbona nta yandi maboko andi iruhande burya ubuzima bubi burigisha
urabona navutse nkiri mutoya hari amateka mba ntifuza gusubiramo cyane ko buryo hari ibintu bijya bibabaza abantu hari n'ibintu abantu baba bashaka kubaho ibikombe kandi batasiganwe ngo babitsindire yego baba bashaka ko uvuga yuko bakugiriye neza kandi ntabyo wabonye uzubatake mwambere abantu beza ko mwagiye mukora ibintu byiza tukabashima hanyuma rero iyo uvuga hari ubuhamya utanga ugasanga harabo bubabaje ntago arukwe kubivuga ariko ngemba numva nabwira abantu ngo nushaka ko bakuvuga ibyiza uzajye ubikora ngewe rero mu myaka 11 niho ubuzima bwanjye bwahindutse nabi kuko wenda afite imyaka 7 ngira ngo nimba nibuka neza nibwo natangiye kuba kwa nyogokuru kwa nyogokuru ye ntagiye nahamaze bahise bapfa bose muri genocide yego bamaze gupfa nibwo natangiye ubuzima bwo kubaho ngenyine kuko nibo bari ababyeyi banjye banderaga no muri ibyo bihe nyuma yaho gatoya kwiga byarananiye niho nahise mfata umwanzuro wo kujya kuba umuyaya nabanje kuba umuyaya inyanza mu mujyi ibyo kuba umuyaya bivuyeho inyanza mu mujyi niho naje Kigali urumva rero mu myaka 11 ntangiye kubona ndi responsable w'ubuzima bwanjye niho natangiye nyine kwimenya yego muri make imyaka y'ubukuri nayujuje mbayeho mu buzima bwanjye nyine ngomba kwimenyera inzu yo kubama kwimenyera ibyo kurya ubuzima uzi ubuzima yego ibyo bintu rero nanyuzemo byo kwimenya nabinyuzemo ndimenye ngende nimenya kugeza n'ubu nge ndimenya nta muntu njye afata ngo mubitse ubuzima bwanjye ako sicyo giye wari umwana muto w'umukobwa kandi abakobwa bakunda guhura n'ibishuko byinshi mbese ubwo muri uko kwimenya nta mitego wenda wagiye uhura nayo abagabo bashaka kugufasha kugira ngo bagire ibyo bakungukaho nyine bya bindi byabo utayobewe ndashimira ijambo rivuga ngo nakwejeje utaravuka amina nkwereza kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga iyo nakumenye utaravuka kandi nkweza utarabaho undi abantu bejejwe bataravuka njyewe mbona ndi muri abo kuko nubwo nari ndi muri ubwo buzima mbona ko n'Imana yagize mu ruhare kuko nkubwije ukuri njye mfite umuryango mwiza mvukamo wibeshye ukavuga abavandimwe banjye n'abo abantu bose bakumerera nabi mfite umuryango mwiza mvukamo ari basaza banjye ari abavandimwe banjye umuryango wanjye yego wa hafi n'abantu bafite ubupfura n'ubunyangamugayo ariko wibaze ko nabayeho ngenyine muri ubwo buzima niyo mpamvu njye mvuga ngo Imana yabigizemo iki uruhare kubaho nk'icike kandi mfite abavandimwe benshi mfite n'ababyeyi ariko nkabaho gutyo Imana yabigizemo uruhare ariko nk'umuntu wenda utarakurikiye ubuhamya bwawe ahashobora guhita yibaza ati none se ko wari ufite umuryango n'ubu muryango urahari yumvikana umuryango ukomeye udafite icyubuze kuki wibonye uri kwa nyogokuru wawe ukibona uri mu buzima bugoye mu bukumi bwawe umuryango kuki wari waragushyize ku ruhande okay rwose pe ngenda mbitekerezaho buri munsi ngasanga nta n'icyo bari gukora ngo bakumire umugambi wo kwigishwa n'Imana. Byari mu mugambi w'Imana. Byari unabimenye nkijijwe. Kubera ko urebye imico n'ingeso zabo. Ni ibintu ubona ubu buhamya n'ubwanjye ngenyine. Mbusangiye na njyewe. Njya kwisanga muri ubwo buzima naravutse data aranyihakana. Avuga ko ntari umwana we. Ubwo avuze ko ntari umwana we nyogokuru aransaba arantwara njya kurirwa kwa nyogokuru ubwo rero kwa nyogokuru na urabyumva muri genocide bose bagira gute barabica ubwo naho byaturutse hanyuma impamvu nkubwa ngo nta kibazo bafite nuko ntacyo njya mbanyuza mu amaso n'ubu nkabareba bose nkabona n'abantu beza bakora imirimo myiza mubo bazi nabo batazi bavuga ko hari umugambi w'Imana n'ukuri niwe yego niwe kuko nta bugome bagira bagira ubupfura bwo ku mutima
bagira gufasha abantu batishoboye bagira kuba hafi y'abantu bafite ibibazo mu mitungo yabo bafite n'umugambi w'ima dusangize ubuzima wari urimo mbere y'uko ukizwa se wakijijwe ryari ngewe nakijijwe maze gushaka yego nakijijwe maze gushaka Charlene afite amezi atatu avutse ari uruhinja ruri muri porte bebe kuko natangiye gusenga muri 2002 mvuye nibwo nimvuye mu basilamu kandi natangiye gusenga mbese nashatse mpita nakizwa mbese imana ifite ukuntu ibihuza ntumenye ibyo ari byo n'iki ishaka kugeraho nkimara gushaka nibwo nahise nanakizwa okay bivuze ngo wavukiye mu muryango w'iwanyu ho basengeraga hehe hanyuma bari abagatolika basengeraga mu bagatolika nyuma habamo n'abasilamu bake muri izo stragu za kwibona uri mu muryango w'abasilamu kujya mu basilamu nakazi ko mu rugo nakoraga ako kazi ko mu rugo nkorera abasilamu yego bambere ifura kandi mpamvu mbakunda bantuza ashahadu ashahadu anna ilaha illallah wahdahu la sharika lahu aho wabuntutse para yintoza ubwo ibyo bivuze iki nemeye imana bira ni nko kuvuga ngo Yesu ntabaho pe nemeye imana imwe rukumbi tabyari tabyarwe dafite n'ikisa nacyo umva sha ubwo Yesu bakaba nyene bamwise Isa mwene Maria hari sishaka kubabaza abashuti bajye babasilamu no kuharega naho nuko bemera imana kandi nabo ibahimvura nukuri ubi imvura yiriwigwa nabo yabagezeho ibakunda kubi uri kubyumva nabaye umusilamu kweraho nakoze akazi ko mu rugo kandi numva ariho hambe ha kabiri nari nkoze akazi ko mu rugo mvuye wacu bangira umusilamu gutyo navuye mu basilamu rero maze gushaka umaze gushaka rero umugabo wawe niwe watumye uhinduka se uba umurokore cyangwa urakizwa oya urebye ntago ari we ngiye gukizwa kwanjye n'Imana yabigize mu ruhare ariko ntago nzibagirwa papa wabana amagambo yambwiye tukimara kubana yarambwiye ngo arashaka ko mba umukirisitu atangiye rero kundwanya gurwanya agakiza kandi mo ndamubwiye se ko ari wewe wanyingingiraga kuba umukirisitu ubu ngubu ukaba uri kubinkuramo yego arambwira ngo iyo gumuri umusilamu sinari kugushobora erega baba babizi nari kugura litiro eshanu nyene nawe urabyumva z'ubuto ntabwo nari kujya kubaza imana ngo mbigenze gute nari kumukaranga kanjidura nanjye tukajya tujidurana ariko Yesu haleluya Yesu ari kunafata amaboko akakubohera inyuma ukajya ukataho ashaka yego ariko ubuzima bwo kuba uri umurokore bwarakuryoheye uko bigaragara ya haleluya ubu buzima bwandyoheye nkiburara bundyohera mbwirirwa bundyohera banku bitaba kanseseka munsi y'igitanda ntwite bundyohera mva kubwiriza nkakubitwa nkarara hanze ubu buzima bwandyoheye kuva kera kugeza n'ubu bwarandyoheye hari ubuzima ariko ntifuza ko mbo ndumva ntashaka hari ko wabuvugaho byinshi cyane ariko buriya hari n'umuntu rega ubabonye akubonyeho bwa mbere akaba nakurikiye nk'ibiganiro byawe iki ngiki kikaba ari nk'acyo kiganiro cya mbere yego ariko kiriya gihe cyo kubana n'umutware wawe mukabana mukongera mugatandukana kuko ibizwi n'uko ubu ngubu uri wenyine yego aho umuntu utakuzi mubwire mu gakeya kiriya gihe uri kumwe na papa w'abana ubundi hari isanganyamatsiko ivuga ngo twibuke twiyubaka yego iransanganyamatsiko ndayikunda abantu bayizeho wagira ngo bari bavuye mu yirindwi babwira imana ngo duhe insanganyamatsiko duha abanyarwanda mu gihe cyo kwibuka impamvu mvuze iri jambo ni irihe hari ibintu batazatubuza ngo bikunde hari n'ibintu tutazaceceka yego uravuze ngo nubwo ntashaka kubyinjiramo nuko ububona biza n'ibibazo ariko hari ibintu nukuri ntabasha kwihanganira iyo mvuze ubuzima bwanjye n'umugabo wanjye azamo kuko nawe uwamubaza ubwe nanjye mpita nzamo hanyuma tujye tuvuga ibintu dushaka kubaka ntitukavuga ibintu kugira ngo twambike abantu busa cyangwa kugira ngo tubabaze imitima y'abantu cyangwa tumene amabanga tugeze ku mabanga tworosaho agatenge tukabika ubundi tukavuga ibintu bishobora gufasha abantu muri sosiyete ubuzima bwanjye nawe bwabaye ubuzima bubi ariko nanone bumbera ubuzima bwiza kuko mbona yarambereye profeseri wamviriyemo umuprofeseri usobanutse ushobora kwigisha umuntu ukamuha inama ukamubwira uti bigenze gutyo icya mbere nuko
yambereye umuprofeseri mwiza ngera ku rwego Imana yifuzaga ko ngeraho kuko sinjye wabyifuzaga kuko nta muntu ujye uhitamo icyo azaba cyo muri ibi bintu by'Imana Imana niyo igutoranyiriza ikagenda igukatisha naho utazi ukajya unyura ahantu ugahinguka ahantu utateganyaga hanyuma ariko ukazanabonamo n'ibyo utigeze ugira gute utekereza ubuzima nagizemo bwari ubuzima bw'inzara bwari ubuzima bw'inkoni bwari ubuzima bwo kubwirwa amagambo mabi kuva mu gitondo kugeza nimugoroba bwari ubuzima nzengurutswe n'amarira gusa atarimo igitwenge niki na kimwe ariko nanone bukaba ubuzima bunyegereza Imana ngasenga Imana mu bwenge kuko ntari nemerewe gusenga nasengaga Imana mu bwenge hanyuma nkayisenga nkagira ubuzima bwo kutirwanirira no kujya kurega muri leta nibwo buzima nabayemo ubuzima bwo kudahuruza pasiteri ngo mugabo byagenze gutya ubuzima bwo kutajya kubwira gitifu ngo ubuzima bwabyenze gutya bwo mu rugo ubuzima bwo kudahamagara famiye yanjye cyangwa iye no kudahamagara abaturanyi ruburugamba mfata Imana nshyira mu rugamba rwanjye yego mbwira Imana ntibimeze gutya hanyuma nayerekaga nayo ibyizi ikampa ikintu bita imbaraga nakubitwa naraye hanze mu gitondo kabona nagarutse mu rugo kandi ntumenye ko ari icyabaye nkafura imyenda nkafura inkweto nkategura uturyo turaho nyine twa fenke nabaga nakuye mu kudoda muri make ntago nigeze ngamburura sinigeze nshogora kuko hari ijwi ryambwiraga ngo ntuzirwanirire njye Uwiteka nzakurwanirira najya kubona nkumva intumye h'umuhanuzi ngo bwira mama Charlene ngo ihangane ruri hafi kurangira hanyuma ariko nkibaza uko ruzarangira nkibaza uko umva reka nkubwire hari ukuntu reyo sport na peri kubita ibitego kubita uhita uvuga uti ninde uzacijana gikosi komora ninde kiriya gitego ninde uri butware igikombe naricaraga gusa ikintu nakundaga naharaniraga kubona Imana ibona nera imbere y'umugabo wanjye niza ntizasange hari urubanza rundimo niko nahoraga numva mu rugamba ndwana niza kugenzura nikabone hari ikosa nakoze nkahora nibombaritse muri izo nshyi no muri iyo migeri ntitwararika mbese nkabaho mu buzima ashaka kuyoborwa n'Imana n'ubushake bwayo bwari ubuzima butoroshye kandi ubuzima bucyana kuva mu terero kuko ndumva ari yo yabaye intangiriro noneho yo kuba umuntu usobanutse umuntu noneho uvuga uti uyu nguyu aratambuka ukabona arakandagira arahamye ntabwo woroshye ubuzima nabuvuyemo ubu buzima njya kububamo nta mwanzuro nafashe ngo mbubemo ariko ndashimira Imana ko no kubuvamo nta mwanzuro nigeze mfata dore ukuntu nabuvuyemo narababaye mpura n'ibintu bikomeye kugeza ubwo abayobozi banyoboraga muri icyo gihe ubwo abo bambohoye hari umupasiteri wambwiye nubariho arambwira ngo niti icyo udafite nyiguhe ujye iwanyu urakomeza kwizirika no kwihambira kuri uriya mugabo ushaka iki arambwira ngo fata inzira ugenda atazakwica nta muntu uzagutenga yego ntibanyoboraga ambwira iryo jambo ariko uko biri kose iryo jambo yarimbwiye nanjye hari iryo nabwiwe ni na hari irindi nabwiwe n'umwami wanyoboraga njyewe Imana iyo yazaga arambwiraga ihangane ndi hafi kugutabara kandi urugamba rwawe ninjye uzarwirangiriza bambwira gutyo rero sinababwiraga ngo Imana yambwiye gutyo n'ubu ngubu ntabwo twavuga ngo yambwiye gutyo riba ari ibanga ryawe nabyanga ni igicucu ni ikigoryi ntibumva ntibahugurika abandi abarokore azaguteme bavuze byinshi ariko burya sinari gupfa umuntu apfa isaha yageze muri ubwo buzima butoroshye rero wari utangiye wenyine utari kumwe n'umutware wawe aho bwire ka nkabanza nkakubwira uko yagiye kuko niko kantu kari butuma umenya uko nahise nkomezanya n'abana maze kubyara umwana nabyaye umwana wa mbere avukana ubumuga aravuga ngo iwacu nta bimuga tubyara
bamba barenkoresheje ijambo kuko niryo twakoreshaga icyo gihe abafite ubumuga njyaye umwana wa kabiri avukira amezi atandatu ariko mutwita arambwiye ngo numubyara ntiduse uzareba iyo mujyana njyara umwana wa gatatu maze kubyara umwana wa kabiri arambwiye ati ugomba kuringaniza bakagufunga burundu umuhungu n'abakobwa n'umukobwa birahagije noneho baramwemeye njye rero sinari kwifungisha kubwo amahame nagenderagamo sinari kujya muri onapu mbambyaye umwana wa gatatu arambwira turananiye mbambyaye wa kane ati ibi bintu sinzabivamo kandi njye nabyaye abashoboye nababyaraga ari njye n'abamenye mba ntwise wa gatanu nari mbashoboye kuko ishoboye twari tuziranye kuko njye n'ubu sinshoboye nzarinda apfa ntanashoboye ariko mfite ishoborera mba ntwise wa gatanu ati hoya aha warengereye abafashe ibyo aragenda njye sinigeze nturugo afata ibintu byose intebe ibitanda ibikoresho byo mu nzu agira ate aragenda usigara nta kintu nasigaranye imyenda yanjye yonyine ni iy'abana gutya inzirangaye ndabizi umuntu wahakandagiye ni mama wanjye umbyaro bwa mbere yaraje arandeba ararira mwana wanjye amaherezo n'ayahe iyi ntari ku Imana izangirira neza ma amen uwo munsi agenda nibwo data yavuganye nanjye Imana yambwiye amagambo meza yarambwiye ngo kuko wampamije kandi ukaba utarankojeje isoni nduwiteka umugabo wawe aragiye ariko njye nzasigarana nawe Imana irambwiye ngo nzakubera umugabo nzagutungira muri uyu mujyi nzagutunga bumirwe kandi nzagutunga batangare iryo jambo rero nzagutunga iyo nza ndi gutegura icyigisho nshaka kubwira abantu ngo muntu uriho hatarimo nza nushaka kube ushaka isanduku ntago uriho kuko iyi nza y'Imana yaratinze ariko iraza none se njyewe ninza ariko yaraje yebabawe yaraje ku buryo njye naho napfa nonaha sinarira ngo hari ibyo itakoze ubwo rero muri make nasigaranye nayo muri ubwo buryo ariko ngira intego yo kuvuga ngo ni njye nawe nari ntwite yanayo ifite ntwite inda y'amezi ndumva nimba ari atatu uwo mwana nari ntwite Imana yarampembye nahise ntwarira ibiryo naherukaga mu buboyi no mu buyayo mu magambo yambwiye ngo ngiye kukondora iramwe ngo ngiye kuguha umubiri nk'uw'abana bato ubundi ibi bintu sinjya nkunda kubivuga kuri kamera kuko ari igihe uba ukurikiranwe n'abantu batazi ibi bintu ariko ibyo ntibibareba turi kubivugira kuri mama Charilene reka twivugire Imana ababyumva baba aribo babyumva nzaguha umubiri nk'uruhinja nzaguteraho undi mubiri nayo ifite ibiro 45 kandi ntwite n'umwana ubwo twese urumva njye n'umwana ibiro 45 nzagukarabya ngo ukeshe kandi ntago uzakorwa n'isoni imbwira n'ibindi wenda ntavuze iyo nza rero twarajyanye bugacya nkumva ntwari agashyushyu karimo shokora nanywaga ndi umuyaya najya kubona nkabona inzaniye shokora yitwa Ovaltine chocolate kashyira mu gashyushyu nkumva ntwariye spesiyale nariye mu buyaya Imana najya kubona nkabona izanya amagi n'ifiriti nkayiteka uko ngenda ikubitaho irobo ikubitaho inusu ikubita ngayo nguko uko yagiye ikubaka none ubu rero yagiye ivugana nanjye n'ubu hari ibyo ivugana nanjye kandi ifite amakuru kw'imvi zizaburuyenze ikingerira neza nanjye rero nomatanye nayo sinshobora kuyireka muri make niki wabwira rero abantu nabo bari muri urwo rugendo bari gushaka kwiyubaka badashaka gutega amaboko barambiwe buriya hari abantu barambiwe hari abakobwa barambiwe hari abamama barambiwe ariko hari n'abasore ibintu bisigaye byarahinduye hari n'abanose bararambiwe barambiwe bashugamama abakobwa barambiwe bashugadada yego muri uru rugendo rwo kwiyubaka aho wahereye wiyubaka uburyo Imana yagiye kubaka kugeza kuri uru rwego tubona ko ari urwego rushimishije nubwo tutakubajije muri detaye ngo yakubatsite wenda urabivugaho kugira ngo
nuwo wagira iyo nama yumve koko ko Imana ishobora kumwubaka abo bantu urabagira inama gute njyewe kintu cy'ambere nabonye umugabo akimara kunta hari Imana yafunguriye navuga ngo ni nk'akanzu kugira ngo inyereke ko turi kumwe ibanza kuntunga kuko ndibuka ko umunsi nabyaraga umwana wanjye namubyaye ari saa tanu n'igice hari ku cyumweru iteraniro rya kabiri wacu rigiyemo nari narabwiye Imana ngo sinzajya kubyarira ahantu ntavuzgiye hano ntagira abo mbabaza kuko harimo n'abantu bazima kuko umugore w'umuganga yarantutse ku mwana wanjye wa kane arantuka mbwira Imana nti ndakurahiye nutanjyana kwa mana y'abagore nzicara mu byarire mu rugo kandi urabizi ko kubyara mu rugo bitemewe igihe cyo kubyara ariko wa gatandatu buri buke ndyara samoya z'ijoro umuntu akomanga iwanjye w'umukecuru harambwira ati nje kukuyoboza kwa runaka inisinzi yatuye ati ntacyo kuko wampaye ikaze reka ngusabire umugisha abazamuye isengesho arasenga atangiye gusenga barahanuye arampanurira aravuga ngo dore uratwite ngo kandi ejo uzabyara arangije arambwira ngo kandi ngewe uwiteka ninjye uzakubyaza aranambwira ngo kandi ibiganza byanjye nk'Imana ngo niteguye gukikira umwana wawe irambwira ngo nzaguhemba ibihembo utigeze ubona mu bana bose wabyaye icyo gihe nari mfite mituwere ko ntagira n'ijana igiceri cy'ijana kandi narasinye ko nintabyarira kwa mana y'abagore ntazasubira aho ngaho kandi ijana ryanjye ntaryo mfite umukecuru hambwira n'ibindi bintu byinshi haransezerara aragenda n'ubusinzi yabo bukeye kuko Imana yambwiye ngo ndi bubyare nabyutse nitegura nk'umuntu uri bubyare niteguye mvuga ngo sinzi ukuntu iri bubigenze ariko ninjyayo sinjyayo narabyutse furu twenda twabana kuko njyewe ndinda mbyara nkikoropa nyoza ibyombo niyo fite uruhinja imirimo narayikoraga kuko ntagira ngo ntindire iki hanyuma ndafura imyenda mike noza ibyombo nkora ibintu byose sangahe bigeze mu masaha ine n'igice ntangira kumva utuntu numvise utuntu nkumva biratangiye birakomeye nta kintu ufite kandi sinjyayo kandi kubyarira mu rugo ntibyemewe ariko kuko nayisenze ntegereje ikintu iri bukore kuko no kwipimisha inda ninagiye muri prive mbonereho umwanya wo kubwira abantu batuka abantu batwite rwose ntimukabatuke n'inka zirabyara nimbwa hari iwanyu zirabwagura harimo n'abagurisha ibibwana hanyuma birakomeza kandi sinzi uko babyara sinzi uko babigenza birakomeza mpita mbwira umwana inti iruka nkumbwirire runaka kumpera igiceri cy'ijana ugende ungurira urwembe urudodo narinda ufite kuko nari umutayeri hanyuma ibise bikomeza kundya mba ndicaye ntavuga harya iyo babyiye kubyara baricara se ni nicara umwana araza ati mpihenge kanitaguza babigenza biranyobera kuko nabyariraga kwa muganga ariko nibuka ko mama yavuze ngo ajya kubyara musaza wanjye arapfukamye mba ndapfukamye ariko sigarana ibibazo ntariko isuhi imeneka nyuma imeneka mbere ndabigira gute ibi bintu ntumaho umukecuru nari narose ngo umukecuru aza kumbyaza kuko atabonaga neza acomoramo umukondo w'umwana haza namara uwo mukecuru aje mukubise amaso nibuka inzozi ambonye atireka njye guhamagara nkujyane kwa muganga nti hava ariko ni kandi umwana yaje ni wahubwo wembwira isuhi imeneka mbere cyangwa imeneka nyuma umukecuru atari igihe imeneka mbere cyangwa nyuma cyangwa bakaza yo ini rero tuza wijya kumpururiza ndavuga ino Imana yemeye ko mbyarira mu rugo umva uko turi muri ayo igise cya kindi noneho kiba kiraje nitse umwuka rimwe kabiri gatatu umwana atinya ariko amugo nunyishi ngo kabyarira mu rugo njye unamamagaye sinaza birakureba umwana ngako kabakaraje ngira Imana Imana izi bintu iteraniro rya kabiri riza mu muganga we wacu bahita bamuhamagara araza agennye umwana bashyira mu modoka banjyana kwa muganga urumva abaganga nta wambyaje bagiye kureba ngo ko nta kibazo nagize ubwo ari mu rugo arindi wanjye aho ngeze kwa muganga
ya mana yavuze ngo izampemba kombiragira ngo ihamagara bakire bamunyakabanda nibantwara mu modoka se watwara umubyeyi ntumusigira kana bampereza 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 ngenda nkenyerera kumufungo nkenyerera kumufungo nageze kwa muganga pasanga ibitoki pasanga ibikoma pasanga ibyaye nta muntu nigeze mpamagara ndabihasanga icyo giye papa wabana bari mu kiri kumwe oya kandi yari yarantaye yari yaragiye nari ngenyine yego ndagenda kwa muganga njya kurya no kunywa simpindukiye ngo ngeze mu rugo sanga abagore buzuye mu rugo mu myaka nabayeho bashyoheje amazi batetse bagize gute ngo nabandi baje kunkanda niko bariko ariko we barananyuhagira barananganda baranasi ariko Yesu uri umugabo dore guhanya cyubahiro we nasohotse ndi umugore wariye koko usa neza n'umwana wanjye mutoya sa neza ubona ko nahembwe n'iki nahembwe n'Imana ubwaho rero niho nakubwira ngo yandamije amata ndashaka kwinjira ahantu hakomeye warumbajije ahantu ngiye kwinjira ni mu bizami Imana yampaye yampaye ibizami ntango Imana yapfa kugutabara ndakurahiye ni Imana yiguhaye bitanu bawe amaze gukora ikizami Imana yanyingije murindi shuri ryo kugeragezwa n'ubukene n'inzara yarangaburiraga ubundi yabishaka kabireka ariko izo ubwenge ikohereza abagabo haruko ntijya yohereza iti kintu ndebere ko atanshimaga nyine ari kumwe n'umugabo ndebe neza nimba ari nge n'umugabo icyo yahitamo icyo shaka gusobanurira abantu nuko Imana itanga ibizami kugira ngo iguhe diplome kugira ngo izaguhe akayi guhe ibizami yangeragereshe abagabo mfite abana batanu akazi ko kudoda na akazi nakoreraga Desa na Senkisa kwishyura inzu yo kubamo kwigisha abana batanu no kubagaburira byo ntibyavagamo abanyeretswe Imana yarakunyeretse ngo ninjye uzambera umugore abaza ati hoya rwose ntukababare mpari abambwiraga ngo bazamara gahinda ariko njyewe bose nababona nkabona ninyatsi nta nari mu mutima wanjye wigeze unshuka ngo umbwire ko hari umugabo uzangirira neza nahoraga nzi ko Yesu ari wuzangirira neza kuko ikintu bita umugabo ni narashyizeho don umukato umuntu wese uza yivugisha mu ndimi umukato bose ni nabaceho umukato noneho batwavuganaga kera ho nari nababaye cyane azaga ati nzaguhanagura mariri ntubwo nta bashiki bawe barira wazabahereyeho abandi nkababwira nti so ise wabagabo numwe mwese mu rugoko bumwe gusa cyokora mugira amagambo meza n'ugutera impanga agahita avuga ati ntago nkuzi bose babazanye akarimi keza muri make umutima wanjye n'ubwenge bwanjye nafashe ikitwa umugabo ahava akagera naho yaba agendana bibiliya zinga naho yaba afite imisaraba irindwi ku ikote naho yaba avuga mu ndimi zingana gute ikintu cyitwa umugabo n'umusore bose nabashyizeho ikibazo mu bintu byatumye rero ngeraho ngeze ntandavuye nuko bose nababonagamo ibibazo naricaraga intimuwe ntagiranye n'uwo twabyaranye batanu wowe uje uri kabuki akabazo ikindi sinifuzaga umuntu uzanteranya na Yesu umuntu uzatuma Yesu wanjye arakara akababara n'ukuntu yampaye speciale n'ukuntu yambyaje byose nkabikurura n'ukuntu yampamagaye n'ukuntu yangiriye neza ntago nifuzaga ikintu cyatuma Yesu wanjye arakara hanyuma aba bantu bari mu nzira yo kwiyubaka ikintu cya mbere bajye bamenya ubushake bw'Imana kuri bo yego kuko inzira nanyuzemo nubwo tuzihuje ariko hari n'abantu banyuze mu nzira ndimo biyoboye iki kintu ukubona abagore bibana ari beshi ntago bose Imana bigizemo uruhare hari uwica yakavuga tapo ebe sinabivamo afata umwanzuro wo guturugo kandi Imana igize ite itabirimo kuko aha ngaha nshobora kukubeshya ngo uko yangiriye niko izakugirira ariko ntaza amateka ufitanye n'Imana n'intambara zawe nimba waratsinzwe ukarambika hasi cyangwa nimba utarayoboje Imana inzira ugapfa guhurutura ukwirukanka njye nkubwiye ko ntapfuye kugenda icyambere ugomba kubanza kumenya ko muri kumwe hanyuma ukimara kumenya ko muri kumwe yizere
udashutswe n'ibikurembuzi buryo nibumoso uyigirira ikizere hari ijambo rivuga ngo hahirwa bizera uwiteka ko babwiwe na ibyo babwiwe n'uwiteka ko bizasohora kandi hari n'irindi riteye ubwo barivuga ngo tugomba kwizera Imana kugeza kugupfa ntago dukwiye kwizera Imana kugeza kukurya kugeza kukubakirwa amazu gushakirwa abagore kudepoza tukabona akazi n'ukugeza kugupfa niko Bibiliya yavuze ubwenge bwawe n'ibitekerezo byawe ugakunda Imana utagamije ibyiza guha ukayikunda nk'iyo gukundwa ukayizera nk'iyo kwizerwa iyo wamaze kubyuzuza iyo nk'Imana ituye ahirengeho mu ijuru ifata umwanzuro ugukwiriye kuko buri wese igira ibintu bikwiriye umuntu ariko ikingenze kiruta byose ni ukwihangana kandi bakagendana n'Imana aho isanduku y'Imana yicaye ukaba ariho wicara aho inkingi ihagaze ukaba ariho uhagarara yagenda ukaba aribwo ugenda kwiyobora kwicira inzira kwigeragereza gukora ibyo ushatse iyo wiyoboye niyo wigeragereje biri bikuramo ibihombo byinshi kuko umuntu ntajya amenya aho ari busitare ariko iyo ushatse gupanga ibintu ukabaza Imana uti ibi niko nkwe kubigenza bikugirira umumaro yego ubwo mbese nk'inama nziza nyamukuru ubabwiye niba bakurikiye iki kiganiro wowe muntu uri guca mu bibazo nk'ibyo abanza amenye urugamba ari kurwana hari utezeho amaboko hari uwumva ari wukugize yego banza umenye urugamba uri kurwana n'Imana yarugushyizemo ku buryo yaguha support wiyoboye cyangwa n'Imana iri kukuyobora muri izo nzira kandi Imana ikuyoboye ntiyakuyobora mu nzira mbi oya ko niko kuri yego oya niyi kuyoboye aho twita mu nzira mbi burya hari ibintu twishuka Imana niyi kunyujije havugwa ngo ni hisho no kukunyura za mu nzira mbi hari umukozi w'Imana uwiteka yabwiye ngo najye gushaka umugore w'indaya yego indaya kubisiraheri ariko uwiteka yashakaga kwigisha abisiraheri yuko abisiraheri bafite umwuka w'uburaya gusambana n'izindi mana iramubwira ngo uzashaka umugore kandi ugende uzane maraya Imana ishaka kukunyuza nahitwa ngo ni habi ariko igamije kugira ibyikora yego yego turagushimira rero wowe ukomeje kudukurikira kuri Mama Charlene official ngira ngo iki kiganiro akuramo inama nziza kandi zishobora kukungura mu buzima bwawe bwa buri munsi Imana ubari ugira nyambere hanyuma ahandi hose watega amaboko wumve ko ayo maboko rwose uyategera ubusa ibyo ngibyo bishobora kurangira nabi kandi ikihangane gato singuce mu ijambo impamvu birangira nabi ku bantu hari umwene wabone umugabo waje kunsura nabyaye amubonye nti amina ndi buryo yaraparitse we n'umugore we n'ukuri nta nisuka rigeza asigira noneho nkicara habashyira ku ruhande runaka namenye ko umugabo yantaye na runaka bose nta numwe wankandagiriye mu rugo kugeza n'ubu nta n'uwampaye igiceri cy'ijana Imana inyereka ko iyo iri kukwigisha ba runaka ibashyira ku ruhande kandi abatarakugiriye neza si uko ari babi n'abatarakwitayeho ntago ari babi ahubwo itakurengeye nta wakurengera ntitukitakane n'abantu urakoze cyane mbere rero yuko dusoza iki kiganiro nagira ngo ugire irindi jambo wabwira abagukurikiye hanyuma tubone tunasoze ariko uranasoza ubaragize Imana mu isengesho urakoze ikintu wenda narenzaho ntihakagira umuntu wifuza kubaho mu buzima bw'undi ujye ubaho mu buzima bwawe hanyuma nushaka n'ubundi buzima ntukibere umuyobozi w'ubuzima kuko mu buzima duhura n'ibintu tutigeze duteganya tukagira n'imbogamizi zituma tutagera aho tugomba kugera ariko iyo ufashe ubuzima bwawe ukabubika mu mana gufata ubuzima ukabubika mu mana bigira inyungu nyinshi none n'igihe kizaza ntushobora kuyoba nubwo hari abakubwira ngo warayobye ariko nta ngaruka zo kuyobuhura nazo ikindi ntushobora kugwa mu nzira ntago bishoboka kandi Imana yariyo iri kukugenda imbere iboneza intambwe z'ibirenge byawe ntushobora gutsikira niyo tsikihita gukanda ugahita uba mutaraga nta kintu waba muri iyo nzira amaso yanjye yarabirebye amatwi yanjye yarayibyumvise amaboko yanjye yabikozeho ibyo nkubwira ndi umuhamya wabyo nta muntu Imana iyobora uyoba
nta muntu Imana iyobora ukorwa n'isoni niyo mpamvu ibishaka ko ufata ubuzima bwawe ukabushyira muri kubushyira muri yo rero ikitonderwa hari ibintu tunguka hari ubuzima utemerewe ntago wiyobora ntugenda ushaka ntuvuga uko ushaka ntutura ushaka ntugira ishuti ushaka ubuzima bwawe baba burimo condition ushobora kuburara ushobora kubwirirwa ushobora gukena ushobora gutukwa ushobora kwangwa wabigicibwa ukaba umuntu abantu bose ukabikimenyetso kigirwaho impaka ariko kuri finali Imana ntago igitsindwa hanyuma rwose ndakwinginze noneho ahongeze sigaye nicara nkaganira n'amateka yanjye nta muntu uhari nkareba aho naturutse naho ngeze kavuga ngo abantu batiringira Imana numva bose nabwira abantu bose ngo ratasha nimuze kwa mana nimuze kwa Yesu mumubitsemo ubuzima bwanyu bwose ndumva ari cyo nasorezaho ko mwabitse ubuzima bwanyu ku mana hanyuma ndumva ashaka kubasengera nta kindi mbasabira n'ukujya ngo Imana ibahe imbaraga zo gufata ubuzima bwanyu mukabubitsa Imana mwami wanjye Yesu uruwo kubahwa kukura bikwiriye uruwo gukorerwa kukura bikwiriye uruwo gupfukamirwa uruwo kugishwa inama uruwo gukorerwa ibintu byose uruwo kwamamazwa kandi ukwiye kumenyekana ku isi hose wakoze ibyo tutashyikiraga ukora ibyo abantu batapima watugejeje ahantu hakomeye ukoresheje imbaraga n'icyubahiro cyawe uyu mwanya nta kindi navuga usibye kukubwira ngo amamara shyirwa hejuru kandi upfukamirwe kandi ukorerwe uko bwije n'uko bukeye senge abadukurikiranye bafite amarira uri muhoza amina senge abadukurikiranye bihebye uri umumararungu uri inkora mutima y'ubuzima bwacu uri iterambere ry'ahazaza kandi uri ibyiringiro by'abacitse intege uri igisubizo cy'abashobewe uri byose uri ikigo ntamenwa twihishamo uri ubuhungiro bw'abari kwiruka uri ibyishimo by'abadaseka haleluya uri igisubizo cy'abatagire epfo na ruguru kandi ni wowe ujyutanga umurongo ngenderwaho senge abadukurikiranye senge yabihebye senge yabikweho amaboko senge yabihararutswe senge yabatakaje ibyiringiro no kwizera wongere ubagarure mu kwizera ubagarure mu kugugirira ikize nibongere babeho bagire ubuzima kandi bagire n'ubugingo tanga imbaraga n'ubutabazi komeza kudushyigikira muri uyu murimo tanga umugisha kuri twese mu izina rya Yesu amen.